wishimira ute uyu munsi mu Gishinwa urabivuga mu Gishinwa kugira ngo twumve kuko neza wa mwatuye tuba ku social media uko niba ari wowe wanyawe uyu munsi wawe wise Karameno wawakiriye ute wawishimiye ute urabivuga mu Gishinwa ushimire n'abateraniye ahangaha mu Gishinwa ushimire n'ababyeyi bawe mu Gishinwa uko byumva niko bivuga si ngo ubinonoze ijana ku ijana ijambo ni iryawe shyiraho mikoro ariko batangira ushima 谢谢你，我今天过去我的天，今天我心情好了，我想跟人家都叫他们好，他们谢谢不了我在家里这里很好，谢谢。ubwo uvuze ngo iki tubwira abatwuba dukurikiye kuri televiziyo yacu twumve ubabwiye guki ngo tuvugana mu magambo uvuze mu Gishinwa ndababwiye ngo nishimiye ko mwese muri aha ngaha kandi nkaba nahawe Karameno ko gukomezwa abashimira n'ababyeyi banjye uravuga ati n'uwari wese wamfashije kuza muri Karameno ryanjye nawe ndamushimiye n'abaturage muri rusange shimira abantu muri rusange uzi ko bagubaye hafi muri iki gikorwa cyawe bashimire mu Gishinwa 谢谢大家人，我谢谢大家人，他们跟我一起搞这个，我没有这个人，我就不会到这里Okay, murakoze cyane nkuko mubizi rero twebwe tuba turi ahantu byabereye tuba turi kuri teri aho byabereye kuva mu gitondo kugera nimugoroba uranga turi mu munsi mukuru wa Anje yahawe Karameno aho dukurikiye mwese uko mutura kuri televiziyo bita Chinese TV dushaka kubasangiza ibiganiro byabereye ahangaha kwa Josiane mu butisimu bw'umukobwa wacu bita Anje reka rero tubaze nyirubwite Anje uri aha ngaha twicaranye uko ikirori cye yagiteguye uko akimara kumva batangaje ko azaza Karameno uyu munsi ku itariki 3 z'ukwezi kwa munani 4 z'ukwezi kwa munani yavuze cyane uko akibyumva yabiteguye uko yabitekereje twumva uko yabifashe muri make acyumva ikiganiro acyumva ikirori cye uko kizaba kigenda Anje reka tukubaze anga turi mu rugo iwanyu ku munsi mukuru wawe ubagise Karameno ucyumva uyu munsi wabyakiriye gute kuzabisa Karameno uyu munsi ku itariki 4 z'ukwezi kwa munani wabyakiriye gute gerageza uzamure ijwi nacyakiriye neza zamura ijwi byakiriye neza yego none ukimara kumva icyo kintu cy'uko uzabisa Karameno kuri itariki ya 4 z'ukwa munani ninde muntu wa mbere wese ubwira igitekerezo wamaze kunguka bakubwiye ninde wabakigarije igitekerezo cyo kuzabisa Karameno kuri uyu munsi batashibwira undi muntu abikubwiye bwa kabiri ninde yagize uvuga ijwi cyane kugira ngo tuze kukumva neza Marenze none kuva mu gitondo uyu munsi ku cyumweru ku itariki 4 z'ukwezi kwa munani waraye udasinziriye ufite ikibazo cy'uko biza kuza kugenda haba ku rusengero wabwisa Karameno haba mu nzira muri kuza haba ugeze mu rugo none ndibaza ko wageze amahoro wageze mu rugo amahoro none se ibintu byagenze gute muri rusange duhe mu ncamake uko byagenze uko abiteguraga mu mutwe wawe kimara kubyumva kugeza aya masaha tuvugana byagenze gute kumwe na mama twagize bivugaho turagira aribwo twaje
none uhageze wasanze ibintu bimeze gute, abantu wasanze wakiriwe gute n'abashyitsi bawe muvanye ku rusengero? Urakoze cyane Ange. Rero abantu badukurikiye batazi Ange neza, reka mubasobanurire. Ange ni umukobwa w'umunyadushya, w'umunyadukoryo, no muri industry uzwi cyane, bishoboka cyane cyane azwi ku mwana w'umukobwa w'umunyarwanda uvuga igishinwa. N'abana bake bo mu Rwanda babasha kuvuga ijambo cyangwa se baza kuvuga ururimi rw'igishinwa, ni bake cyane. Ariko uyu mwana kubera ko ku mbuga nkoranyambaga kenshi yagiye abica bigacika mu kuvuga igishinwa, kugisemura, kugisobanura, byabaye amateka cyane ku buryo isi yose yagiye yibaza kuri Ange. Ange ni muntu ki? Ange dusobanurira, kugira ngo wige igishinwa ukimenye, ubu ufite izina ringana gutya muri industry ya sinema nyarwanda cyangwa se mu itangazamakuru ringana gutya, ibyo bintu wabyize gute ngo muri igishinwa uri wamamaye mu rwego rungana gutya? nawe ugenda ukimenya. Reka nsabe kameramani wacu wo kuri televiziyo yacu imwe cyangwa ebyiri aze atwegere neza, atubaze neza, tukubaze neza, noneho udusobanurire igishinwa. Urumva ni ururimi rukomeye cyane, ni bakeya mu Rwanda babasha kukivuga, ariko wagaragaje ubunararibonye cyane, uhesha n'agaciro abana b'Abanyarwanda kubera ururimi wabashije kumenya ukiri mutoya cyane. Ese urwo rurimi wowe wumva ruguhesha ishema mu bana b'Abanyarwanda? Vuga cyane ko tukumva. Yego. None se nko ku ishuri kuba bazi ko uvuga ururimi rw'igishinwa nta mbogamizi bijya bigutera, cyangwa se hari ukuntu bigenda mu buryo cyangwa ubundi? Mbese nta abantu bakuye ku mashusho media atandukanye uvuga igishinwa, rero nabuze no kwishura kubaza bati Ange igishinwa, bakakubaza ibijyanye n'igishinwa barahari. Ugereranyije ni nka bangahe, haba ku kigo, haba ku kiliziya, urebye abantu bangana iki bakubaza igishinwa aho wakigiye nuko bimeze? Kiliziya abantu bose baba barabizi, ishuri abana bakeya nibo babizi kuzi kukivuza. Mwese koko nanjye sinkuzi pe, ubu ni nanjye nkubonye, hasi koko urakizi cyangwa baba bakubeshyera? Urakizi. Ngaho ugiye kumbwira amagambo mu gishinwa, vuga uti nishimiye, sorry ariko nenjoy, nishimiye uyu munsi Ange. Dukomeze gatora n'agaciro hara nta kibazo. Nishimiye uyu munsi wanjye, uvuga mu gishinwa, nishimiye uyu munsi wanjye wo guhabwa isakaramento. Nishimiye ababyeyi nacyo bivuga uko byumva, cyese umunsi mukuru cyangwa se yavuga iki. Noneho unatubwiye unashimire ababyeyi bawe bagufashe gutegura kino kintu, na urenje uvuge ibyo wumva mu gishinwa. Ariko let's go. Wishimiye uyu munsi mu gishinwa, urabivuga mu gishinwa kugira ngo twumve kuko neza wa mwatuye tuba ku mashusho media uko niba ari wowe wanyawe. Uyu munsi wawe w'isakaramento wawakiriye ute, wawishimiye ute? Urabivuga mu gishinwa, ushimire n'abateraniye aha ngaha mu gishinwa, ushimire n'ababyeyi bawe mu gishinwa. Uko byumva niko bivuga, si ngombwa ngo ubinonoze ijana ku ijana, ijambo ni iryawe. Shyiraho mikoro ariko utangira ushima.谢谢你，我今天过去我的天，今天我洗好了，我想跟人家都叫他们好，他们谢谢不了我在家里这里很好，谢谢。ubwo uvuze ngo iki? Tubwire abatwumva dukurikiye kuri televiziyo yacu, twumve ubabwiye guki ngo tuvugana mu magambo uvuze mu gishinwa. Nababwiye bati nishimiye ko mwese muri aha ngaha kandi nkaba nahawe isakaramento ko gukomezwa, nkabashimiye n'ababyeyi banjye
niwe uvuga uti n'uwari wese wamfashije kuza muri isakaramentu ryanjye nawe ndamushimiye, n'abaturage muri rusange. Shimira abantu muri rusange uzi ko bagubaye hafi muri iki gikorwa cyawe, bashimire mu gishinwa. 谢谢大家人，我谢谢大家人，他们跟我一起搞这个，我没有这个人，我就不会到这里。urakoze cyane Ange, ndagushimiye cyane, ariko ntabwo muvuyeho, ntabwo byari bisojwe. Ha mikorofone na Marene nawe tumuganirizeho gakeya. Murakoze cyane abadukurikiye mwese. Uyu ni Marene wa Ange turi kumwe, mugiye muri batisimu bagusakaramento nawe baracyari kumwe. Urumva ni umubyeyi we, ugomba kumuba hafi. Tumubaze nawe gutangira iki gikorwa cyo gusakaramento cy'umukobwa wawe, ukibyumva bwa mbere wabyakiriye ute? Murakoze. Ubundi byatangiye Ange aza nyine muri korali, kuko ngenda umutoza w'ababyinnyi, aza muri korali. Noneho tuza kumenya ko atabatijwe. Nuko rero umukecuru wacu abidufashamo, turamwandikisha arabatizwa. Amajije kubatizwa rero nkajya mbona nyine arimo arashaka gucika intege kutajya kwiga n'iki nyine. Noneho nyine umuntu akomeza kumugira inama, ariko ariga, arongera yiga umwaka kugira ngo akomeze. Urakoze cyane. Uti uduhaye inzira Ange yaciyemo kugira ngo agere kuri uyu munsi wo guhabwa isakaramentu. Noneho nyuma yuko mumara kwakira itariki yo guhabwa isakaramentu, mbere yuko mukimara guhabwa iyo tariki, we nka Marene we wabyakiriye ute? Wabyitwayemo gute kugeza uyu munsi tuvugana? Urambwira ugeze uyu munsi. Ubundi itariki ni Ange wayimbwiye azakomezwaho, kuko ubundi bari basanzwe bakomezwa mu kwa karindwi, kandi mu kwa karindwi nari mfite ibintu nyine byo kwiga n'iki bya stress z'amasomo, ndikibaza ukuntu byagiye. Nyine Ange akimbwira ko azakomezwa mu kwa munani ku itariki enye byaranshimishije, kuko ubu ngubu nyine nagize umwanya uhagije wo kubipanga no kubitekereza. Urakoze cyane. Nagize umwanya wo kubipanga no kubitekerezaho, byiza cyane. Noneho ugiye kutubwira ukuntu wakiriye itariki ya Ange ukimara kumva ko azakomezwa. Yego, utubwire no mu cyongereza kugira ngo dukurikiye turasoza mu cyongereza uko ucyakira itariki Ange yakubwiye mu cyongereza. Uratubwira uko wakiriye iyi tariki ya Ange gukomezwa kwe ukimara kuyumva, kuva ukimara kuyakira kugeza ubu ngubu, utubwire mu cyongereza. I wish I would day for Ange. I'm so happy because Ange is very important in my life. Yes. I'm so happy. Okay, urakoze cyane. Tugisha kuri ndikawe Ange afite. Ndikubaza Ange, shemwe ko umuntu watukumvikanaho. Ndabaza Ange gatoya. Ange we, urana Marene wawe ni umuntu ukuba hafi mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Nkurikije uko twaganiriye kuva kare, avuga ukuntu wacyakira igitekerezo cy'uko uzabwa isakaramentu, uko yabyitwayemo, uko yagufashije akakuba hafi. Noneho ni iki? Mushimire Marene. Nyuma yaho kumushimira, unashimire abantu by'umwihariko bagufashije kandi mu cyongereza. Ushimira Marene mu cyongereza nacyo gisema cyo nabikore kabiri mu cyongereza. Shimira Marene n'abagufashije, arabivuga no mu gishinwa cyawe. Okay, twagiye. Marene hajya mu cyongereza.
umusore ariko ntacyo bitwaye. Marene harya se marene. Marene sari iki. Wewe komeza mani ibyo umubwira na uyu mudigita. Wewe vuga ibyo wumva Urukotora urakotora nyine. Wewe vuga mani. ariko zagace Wewe komeza ntacyo. Ndagufasha niba wumva. Ndashimira marene wanjye kubijyanye n'iki twagiye. Mani yanjye ariko no kwa mwana wacu wakiriye kandi komeza rero kudukamera mani. Wewe vuga mani bana bihuriye mani abantu bihuriye mani ariko wewe nka mani mu style mani wakuvuga wewe vuga mani twagiye aho. Very happy because of Aya. She be with me everywhere. I'm very happy because she's in my baptism. Nguki Bucya navuze nguki bucya wasanga nambeshe kuko giye nazi gishinwa ako man ikamubwira ntabwo mubeshye kubera ko kuko igishinwa aba ari akantu gato kandi urakoze cyane bana mudukurikiye mwese ko murangaha niba anje ari kumbwira igishinwa kujye nashizi je kintu ngiye kuzakora mu kiganiro gikurikira nzamwira ibitabo by'igishinwa y'igihe mu gishinwa nanjye mbyige menye byari byo anje ngwino hano